Mwiriwe muraho, njye ndi Betty. Ndagushimira we tugiye kubana muri iyi video, amahoro y'Imana abane nawe. Uyu munsi nabazaniye urutonde rw'amazina 50, amazina agezweho, uwakwita umwana w'umuhungu cyangwa se umwana w'umukobwa, amazina asobanuye intwari cyangwa se ukomeye. Nk'uko bisanzwe, turahera ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa mbere. Gusa mbere y'uko dutangira, ndabibutsa ko tubafitiye indi gahunda, aho twandikira kuri iyo nimero, ukatubwira amazina yawe, tukagufasha gushaka amazina y'umwana. Iyi ni gahunda nziza cyane kandi gahunda yihariye, kuko aha utubwira amazina yawe, tukagufasha gushaka amazina ajyanye n'ayawe, amazina wakwita umwana wawe, yaba umwana w'umuhungu cyangwa se w'umukobwa, ndetse n'amazina y'imanga. Gusa iyi gahunda yo irishyurwa, kuko aya aba ari amazina yawe bwite, ntabwo twirirwa tuyazana hano ku rubuga. Nta gutinda, kaduhere ku mwanya wa 50, turabona izina Cruz, ni izina ry'abahungu, rikomoka Irilandi, rikaba risobanuye uw'umutima ukomeye cyangwa se intwari. Naho ku mwanya wa 49 dufite izina Kenley, ni izina ry'abakobwa, gusa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bugiriki, ryakomoka no mu Bwongereza, rikaba risobanuye indwanyi yera cyangwa se intwari yera. Ku mwanya wa 48 dufite izina Milo, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umusirikare. Kadukomereze ku mwanya wa 47, aho tubona izina Kim, ni izina ry'abakobwa, gusa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Cyongereza mu bakristu, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura ufite umutima ukomeye. Naho ku mwanya wa 46 dufite izina Jared, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye intwari. 45 turahabona izina Sloane, ni izina ry'abakobwa, rikomoka Irilandi, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura indwanyi. Dukomereje ku mwanya wa 44, aho tubona izina Guna, ni izina ry'abahungu, rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka Norvege, rikaba risobanuye indwanyi ikomeye cyangwa se intwari ikomeye. Ku mwanya wa 43 turahabona izina Eide, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umunyacyubahiro. Naho ku mwanya wa 42 dufite izina Finlo, ni izina ry'abahungu, rikomoka Irilandi, rikaba risobanuye indwanyi nziza cyangwa se intwari nziza. Dukomereje ku mwanya wa 41, aho tubona izina Anders, ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ukomeye, ryanasobanura intwari. Ku mwanya wa 40 ku rutonde rw'amazina 50, amazina y'abahungu ndetse n'abakobwa asobanuye intwari cyangwa se gukomera. Ku mwanya wa 40 dufite izina Reni, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ufite umutima ukomeye. Naho ku mwanya wa 39 dufite izina Eluasa, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye intwari izwi cyangwa se indwanyi izwi. Kadukomereze ku mwanya wa 38, aho tubona izina Vera, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ufite imbaraga. Ku mwanya wa 37 dufite izina Brita, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Cyongereza, ryanakomoka Irilandi, rikaba risobanuye gukomera, ryanasobanura ushoboye cyangwa se intwari. Ku mwanya wa 36 dufite izina Niall, ni izina ry'abahungu, rikomoka Irilandi, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umutsinzi.
naho ku mwanya wa 35 dufite izina Adena, ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, ryakomoka no mu Budage, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umunyacyubahiro. Naho ku mwanya wa 34 dufite izina Rienda, ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umugabo ukomeye. Ku mwanya wa 33 dufite izina Neila, ni izina ry'abakobwa rikomoka Irilandi, ryanakomoka mu Barabu, rikaba risobanuye intsinzi cyangwa se umutsinzi, ryanasobanura intwari. Dukomereje ku mwanya wa 32 aho tubona izina Kael, ni izina ry'abahungu rikomoka Irilandi, rikaba risobanuye intwari ikomeye, ryanasobanura umurwanyi. Ku mwanya wa 31 dufite izina Otiri, ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye intwari ishoboye cyangwa se indwanyi ishoboye. Naho ku mwanya wa 30 ku rutonde rw'amazina 50, amazina wakwita umwana w'umuhungu ndetse n'umukobwa, amazina agezweho, amazina asobanuye intwari cyangwa se umurwanyi, yanasobanura ukomeye. Ku mwanya wa 30 dufite izina Mino, ni izina ry'abahungu rikomoka muri Koreya, rikaba risobanuye ukomeye, ryanasobanura intwari cyangwa se umunyabwenge. Naho ku mwanya wa 29 dufite izina Erini, ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura ukomeye. Ku mwanya wa 28 dufite izina Jedrek, ni izina ry'abahungu rikomoka mu Buholandi, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ukomeye. Dukomereje ku mwanya wa 27 aho tubona izina Oxiera, ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki ku izina Oxy cyangwa se Oxier, rikaba risobanuye intwari cyangwa se uwo kwiringirwa. Ku mwanya wa 26 dufite izina Mikin, ni izina ry'abahungu rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ukomeye, ryanasobanura ushoboye. Naho ku mwanya wa 25 dufite izina Edra, ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Swede, rikaba risobanuye intwari cyangwa se umunyacyubahiro. Kadukomereze ku mwanya wa 24 aho tubona izina Nev, ni izina ry'abahungu rikomoka mu Burusiya, ryanakomoka muri Europe, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ukomeye. Naho ku mwanya wa 23 dufite izina Aminta, ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umurinzi. Ku mwanya wa 22 dufite izina Nero, ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye intwari cyangwa se gukomera. Dukomereje ku mwanya wa 21 aho tubona izina Nisha, ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umutsinzi. Naho ku mwanya wa 20 ku rutonde rw'amazina 50, amazina y'abahungu ndetse n'abakobwa, amazina agezweho kandi amazina asobanuye intwari cyangwa se ukomeye. Ku mwanya wa 20 dufite izina Guz, ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura ukomeye. Ku mwanya wa 19 dufite izina Pate, ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umunyacyubahiro. Naho ku mwanya wa 18 dufite izina Drew, ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bwongereza bwa kera, ryakomoka no mu Bugiriki, rikaba risobanuye intwari cyangwa se umugabo ukomeye. Ku mwanya wa 17 dufite izina Fonzi,
ni izina ry'abakobwa gusa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ufite umutima ukomeye, ryanasobanura umunyacyubahiro. Naho ku mwanya wa 16 turabona izina 18, ni izina ry'abahungu ndetse n'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ubutwari, ryanasobanura umunyabwenge. Naho ku mwanya wa 15 turabona izina Pista, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye uw'ikamba ry'ubutwari cyangwa se ikamba ry'intsinzi. Dukomereje ku mwanya wa 14 aho tubona izina Brian, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ukomeye. Naho ku mwanya wa 13 turabona izina Adila, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ushoboye, ryanasobanura ukomeye. Dukomereje ku mwanya wa 12 aho tubona izina Loic, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bufaransa, rikaba risobanuye intwari izwi cyangwa se indwanyi izwi. Naho ku mwanya wa 11 turabona izina Armel, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bufaransa, rikaba risobanuye intwari cyangwa se igikomangomakazi, ryanasobanura indwanyi. Naho ku mwanya wa 10 ku rutonde rw'amazina 50 wakwita umwana w'umuhungu ndetse n'umukobwa, amazina agezweho ariko amazina asobanuye intwari cyangwa se ukomeye. Ku mwanya wa 10 dufite izina Beno, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye ufite umutima ukomeye, ryanasobanura intwari. Naho ku mwanya wa 9 turabona izina Naya, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, ryakomoka no mu Bugiriki, rikaba risobanuye intwari cyangwa se umuyobozi. Ku mwanya wa 8 dufite izina Koa, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Hawaii, rikaba risobanuye intwari cyangwa se umurwanyi. Dukomereje ku mwanya wa 7 turabona izina Tyler, ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Norvege, ryakomoka no mu Buhinde, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umurwanyi. Ku mwanya wa 6 dufite izina Bravo, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye intwari. Naho ku mwanya wa 5 dufite izina Tilda, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ushoboye ku rugamba. Kadukomereze ku mwanya wa 4 aho tubona izina Ferir, ni izina ry'abahungu, rikomoka Irilandi, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umunyamurava. Naho ku mwanya wa 3 dufite izina Finley, ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka Irilandi, rikaba risobanuye intwari, rishobora no gusobanura ufite imisatsi myiza. Ku mwanya wa 2 turabona izina Igor, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Burayi, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umurwanyi. Naho ku mwanya wa mbere ari naho dusoreje urutonde rwacu rw'amazina 50, amazina wakwita umuhungu cyangwa se umukobwa kandi amazina agezweho, amazina asobanuye intwari cyangwa se ukomeye. Ku mwanya wa mbere dufite izina Erhan, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Turukiya, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura umuyobozi w'umugabo cyangwa se w'intwari. Wakoze cyane kubana natwe, ntuzacikwe na video ikurikira.